Kumukubita ukiriza, njyewe mutereweho katapoli nyine turebe. Mwikubitire genda ndabona ntazi. Ndabona warakaye. Kenny. Bigende. Wese. Yampaye. Kenny. Oya. Tanika wumve. Kanumve. Tanika wumve. Oya se. Njye ntabwo nabyemera. Ubu nibyo kiri kwikoresha. Hakuze n'ibindi. Ubundi umuntu uko yakikagaza byose iyo bakoze ku ntoryi ararira. Turashize noneho. Siko bya bintu biri seriye. Kirapfuye ndagatera mama. Ibyo bintu ndanabirambiwe mama. Urambiwe ibiki? Mwana ibintu byo kwigwa hano ngaha nta kazi ntaki. Reba twahereye Musanze tujya Kejeri tujya Gatsibo none reba nta kazi turabona. Urumva ibyo bintu bizavamo. Uragira ngo ngiye nkaguhereze. Ubu ntabwo turi kumwe turi kugashaka. Oya mani wowe iyo ugiye kundangira undangira n'akazi ka se. Kari akazi uruma k'abantu batanaduhemba urumva biriya bintu bizavamo. Mani ko tugenda tugakorana nta twishyura. Iyo twishyuye makeya turayasangira. Rero niba yatwambuye sara amadeni yose turimo urumva ibyo bintu mani bizavamo. Umva rero reka nkubwire niba wumva uhaze Kigali urumva tugende tujye kumwishyuza ntayaguhereza yaguhereza uhite wowe ugende iwanyu urumva. Ikindi njye ntabwo mani njye nanasubira mu rugo mani. Ubwo ukeneye kujya kurwanira na Sibijumba. Turashize noneho. Usibye umunsi umwe wenda nigeze kubyuka nabi nyine nkumutera akajido dupfuye ikijumba hako nta n'ibintu byari bikaze buriya nyine ntabwo ari ibintu ubwo impamvu wabikoze ni iki? Ni inzara yakugiraga iki? Kubera kugenda kwirwa umukubita neza iyo yuguma aha ngaha ubu Kigali gutwaye. Ese ubundi bwo ibyo kurya biri he? Niba dukoze bakanatwishyura n'ibyo kurya n'inzara ari danje urumva byo tuzabishobora. Rero kugira ngo ujye kurwana bahasi n'umubyeyi urumva hama hamwe ukubita ahubwo mwembwira icyemezo cyawe cyo dukora hasigaye tubone uko tubaho. Wenda usibye rimwe na rimwe njya mbona twagiye nko gukora kuri uriya mubosi wenda tukanaryayo gusa nyine bwo twahavuye byaba ari danje. Ndanakitekereza hari ukundi ukuntu nyine twahita dukora izindi geste kugira ngo tujye tubona ukuntu twaramuka mani. Ngaho mbwira nanjye nguseze amatwi no kuba twagenda ntabwo urumva nyine uriya muswere yadusigaranira amafaranga. Noneho nyine njye nakubwira bora za danje tugahita tugenda nyine tukanamukanga turi seriye bakatwishyura mani twarangiza nyine tukajya gushakira n'akandi kazi. Erega nyine narumvishe ngo mu bice by'Umutara ngo harimo akazi ka danje bora z'akazi nyine ngo zirimo tu ntabwo hameze n'inama. Ariko ukeneye kujya kuragira inka zawe. Mayi mfasha abashumba ukuntu babayeho neza mani baba banywa amata barya akawunga neza ngize ngo hameze nk'ako mani tuba twaryoshye. Ndahari cyane mari kuri ibyo ngibyo tugende ntabirenze turagenda gusa nyine ubundi turamuka tugeze bya bintu byawe nabonye ngo uramutinya ngo ni umukonikoni tugende nyine wowe uri seriye mani. Ariko mani wibuka yuko iyo ukoze ikintu urumva ushobora guhagama wamukoraho ugasanga urahataye ubuzima. Oya njyewe urumva njye ndi bumwikubitire nzajya mutera ingumi uraba ureba gusa nyine ntabwo njye yancika nyine turahava yaduhaye. Njye nta gipfunsi mukoze kureba nuza guhura n'ibibazo. Si ibyibazo mani wewe gusa mani wowe ujye ubaseriye njye nkwereka utuntu twikorera. None usanga haguruka ahubwo tugende njye nkwereka utuntu dukora turahava twishyuye. Bana amagambo aho ngaho ariko ncaho tugende. Have unagata mukino negabiri maze ubyumve badise package service sibya kera sibya bwana have sibya kera sibya bwana have. Dore nahangaha mukomangira ntariho gishamba itontome mu kuririmba nta mpamvu yo gutakamba nyitawe nabo imenera ugamba sinigamba burya ndibamba barahari. Urabona rero ibintu by'akazi twashakaga byabice nashakaga byabice cyane rwose. Rero kuri ibintu bimeze nawe nari ngiye kubwiriza ariko atari abantu. Wabwirije ryari kandi nzi wanjye. Okay nari ngiye guhubuka icyo unagera uko nari kumvikana ngiye ku kiganiro cyose ariko nyine amafaranga uyu munsi bambujije. Igihe cyose tuhageze ngo abakuru bamubujije uyu munsi ngiye kumukubita ingumi. Uyu munsi agomba gukubitwa bwo byose. Tureba mu bazimu bawe noneho urimo urarata. Ariko mwindenganya. Murabizi ko bananze nyikiri umwana no kumuguma ejo bundi ntabwo nakirwa. Bagutanze kera. Nyikiri umwana. Ibyo birakureba, twese dukeneye ayacu. Kwibwo tugukorera nk'inyi ntabwo turi abagaragu bawe sha. Na Farawo yarazijyanye. Ariko saa tatu naza kubahemba bambaye agacuma. Seri. Umva se bro. Nyine ngiye gabanya amagambo urumva. Reka kugumya kuburana n'iki kirogo. Kwita nkora ugiye kwita ubibona. Ubwo ngo abakuru ngo bamuje ngiye kumukubita inguma yita abasa. Oya kubita uburezi. Watinze rwose. Watinze. Oya wareka ngo kukwica. Yewe reka kumuga. Uri murayicereka. Ndimo ndakwica, ndimo ndakubita uyu wowe ngo niwo ndi gukubita. Uri mu majigo wowe. Kankubita no mu nda turebe. Bya bintu biri seri. Nese Keni. Umva se wakirofa. Ndikumva. Ngaho nyine ngiye ndikubona ndi kumukubita ukiriza. Ngiye uwo mutereweho katapoli nyine turebe. Mwikubitire. Mwikubitire genda ndabona ntasi. Ndabona warakaye. Keni. Bigende. Wese. Yampaye. Keni. Oya. Kanika wumve. Kanumve. Kanika wumve. Oya se. Njye ntabwo nabyemera. Ubu nibyo kiri kwikoresha. Hakuze n'ibindi. Ubundi umuntu uko yakikagaza byose iyo bakoze ku ntoryi ararira. Urashize noneho. Siko bya bintu biri seriye. Kirapfuye ndagatera mama.